Scott. Oui, papa. Hola. Hey, Gunda. Papa, mais neza. Hein? Mais neza. Oui, mais neza. Papa, urambeshya ntago meze neza. Ah, bi urebaye nyine n'ubuzima bwo mu nyururu muri mabose. Meze neza. Ese mubwiye muti mwana wanjye. Urambwira ngo umeze neza nibyo bikomere bimeze gutyo ufite mu maso? Eh, uravuga hano se? Eh. Aka na kamano ni impanuka yabaye gusa na ni nagize natsikene kuta kunoza ku rukuta rw'inzu. Ese papa. Ndakumva Scott. Nta kintu twakura nk'uko rukomeye uri hanze ngo na hano ubukomeye. Bakubaha bagutinya kuduta bumeze gutyo. Scott. Ariko ndakomeye. Ugende ku buzima bwo muri mabuso nkuko nabikubwiraga. Ndakomeye. Ntugire ikibazo ndakomeye. Abo se umeze ute? Ya, nanjye meze neza. Biraho bitari cyane. Ni nayo mpamvu narinje kukureba kugira ngo ngira inama mba muzi ibintu byinshi. Noneho uyu habonetse se wa Peter. Habonetse se wa Peter ajya kuri polisi azura ya kesi ya Peter n'ubundi kandi byari byararangiye. Arimo aramushaka kugeza ubu sinzi ikintu nshobora gukora kandi numvaga ngiye gusubira mu mahoro rwose ngiye gutuza. Siwa Pita. Yaraturutse hese ati yaturutse he n'ubungubu? Simbizi sinanamuzi. Sindanamubona. Gusa hari umupolisi turi gukorana. Polisi turi gukorana ndimo ndamukoresha. Naranabimubwiye ngo agerageza ndebera amenyere uwo ari we, ifoto y'iwe yinyereke. Ubwo nibyo turimo ariko ntibirakunda. Polisi? Siko umupolisi kandi? Siko wize umupolisi? Oya, ntugire ikibazo. Wowe ndamwizeye kuko ufite n'ibimenyetso byinshi bishobora no kumurega nawe agafungwa, ntabwo ashobora gutinyuka ngo abe yanca inyuma agire ikintu kiba nkorera. Kuko mfite amafoto, mfite amavideo ndi kumuha amafaranga. Ndimo ndamutuma mu bintu bitandukanye. Rero nta bubasha afite bwo kuba hagira ikindi kintu akora kidasanzwe. Ubu ni umwunganizi wanjye, ntugire ikibazo na kimwe. Scott. Scott. Lazima uwe makini mwanangu, nasikia. Abapolisi ntabwo mbizera. Ariko kandi nawe ntekereza ko utari umwana. Umupolisi. Ntabwo nshaka ko nawe uza muri ubuzima bw'ahangaha. Ibintu bitwara taratibu. Unanielewa? Uri kunyumva neza? Kuelewa kuna shida. Ikintu ndashobora kugira ikibazo ni ikintu kimwe. Icy'umupolisi icyo ushake wumve ko n'ubundi nabikemuye. Nta kibazo gihari. Ko ndamukoresha kandi mukoresha uko mbishaka. Nta burenganzira afite n'ubwo kumvugiyemo iyo turi kumwe ntabwo ashobora kubikora. Ibyo byihorere. Ahubwo ikintu cyanzanye. Ndashaka kungira inama ku bya Peter. Ni karibu.
Rucho. Safa. Mutesa. Nisawa wumva umeze gute? Sha biraho. Nusi na yandi makuru ya Kobe. Wapi? Wenyine nagereje kumva icyo polisi mbwira. Akusa Tracy. Aha muherukanira nta muntu wamuhamagaraga cyane cyangwa n'indi stress yaba yari afite n'amatelefoni yaba yaritabaga cyane. Oya rwose nta muntu n'umwe wigeze umuhamagara turi kumwe. Habi na message kubera yuko yatashye ari kumbwira ko ananiwe cyane agiye kuryama. Nagira mu gakaruhuka ari buze kumbwira wenda tukaba twanasohokana tukagenda handi hantu. Gusa rico wihangane nta kintu ari bube pe. Sukumbe koko yagiye. Nuse kuri polisi nta kintu bababwiye. Nta kintu barambwira ariko wumve ngo ndakomerewe pe. Ngaryama nka muri bitotsi numva akantu gakomye ku nzu nkagira ngo niwe umutwe uyu mutwe wose w'uruhande rumwe rwose urandya. Birumvikana uhangayitse cyane kandi nanjye niyo mpamvu nje hano kugira ngo tube turi kumwe sibyo? Shatse ikintu nakora nta kibazo pe. Ihangane Kobe araza kumera neza. Wenda nuko atarataha ariko aribuze kumera neza sibyo? Ntabwo yaba ameze neza ngo mbe meze gutya ndabizi. Kobe niba ameze neza ariko impore wowe komera sibyo? Komera sibyo? Mu gihe polisi itaratubwira amakuru nta yandi makuru tuzi ihangane Kobe ameze neza sibyo? Tuza sibyo? Niyo ntegereje amakuru ya polisi pe. Baze reka nkuzanira amazi umwe sibyo? Ndabizi ko utari no kubyibuka. Kabeyanze neza nta kibazo Tracy. Nta kibazo. Ubu se hari ikintu washize mu nda? Ndaza kumera neza nta kibazo. Kuri ibyo byose ubwo byageze mu maboko ya polisi baraza kubyitaho. Kumbe ko yatashye. Na telefone nimwe pe. Kiriya gihe umara kumpamagara nanjye narinzi ko agiye kumpamagara tukagenda. Nanjye nabaye aho rero ninda mvuga ibyo byose bo muri kumwe. Numvaga mfite agatima kaho wamakaniriye rwose mama. Kuko nta bindi bintu nzi kubyatindamo. Nahise numva umutima wanjye. Utinye numva amabere arikoze nonsa numva. Tugomba gukomera njye mfite icyizere cyo kukoba ameze neza. Reka twizere. Mama, noneho nakubeshye. Nsigaye numva mfite ubwoba pe. Ako keza nakubujije guhangayika. Umbabarire ibintu ugiye kumbwira. Bize kuba ari ikintu numva ko cyari gikwiriye guhangayika sibyo? Nkumbwira utuntu tworoheje kuko si nkunda kukubona umeze gutyo. Uzi ko ufite umwana mu nda ngaho mbwira. Mama, Scott yarahindutse. Mfite ubwoba ko yaba yongeye gusubira mu bakobwa. Scott umwana wanjye yarahindutse? Kagira inkuru rero. Yahindutse mu buhe buryo ke? Abimaranye igihe kingana iki? Yahindutse ate? Byatangiye gute? Abimaranye iminsi pe. Urabizi ko nza kukubwira ibintu byandenze. Scott ntagishaka ko hari ikintu tuganira. Aza mu rugo yahindutse namubaza se ufite ikihe kibazo ngo ni stress z'akazi. Kandi mama, nibuka neza yuko kiriya kibazo cy'abakobwa kijya kuza. Scott yambeshyaga ngo afite stress z'akazi. Rero mfite ubwoba. Mama, Scott kuko yaba yongeye gusubira mu bakobwa nabigerane. Oya. Oya ke, Scott ntabwo yakora ibyo bintu. Nibaza ko ibyamubayeho byamubereye isomo.
nkubwo yakongera gusubira mu bakobwa gute koko? Kuko nzi ko siko ubu ngubu yisubiyeho, niyo duhuye tukaganira mba numva afite umutima mwiza, mba numva agukunze kandi urabizi aragukunda. N'ibyamubayeho byose ni nk'impanuka yabaye. Wambwira gute ko yaba yasubiye inyuma kandi mu bitekerezo cyangwa ugashyira no mu bikorwa? Hari ikimenyetso se wabonye nibura? Nta kimenyetso mama, ariko si niyihe mpamvu wampereza iri gutuma Scott umugabo wanjye anyitwaraho kuriya? Ko nzi ko yitwara kuriya ubushize yitwara kuriya. Rero kankubwire mwana wanjye, uri abagabo baba bafite ibintu byinshi mu mutwe, ashobora kuba yahuye n'ikibazo cye bwite rwose cy'umwihariko. Noneho muri we burya abagabo ntabwo bajya bakunda kuvuga kwihuta, burya abagore twebwe turihuta cyane. Mu Kinyarwanda baravuga ngo tuvoma hafi. Abagore benshi ku ijana tuvoma hafi pe. Ariko ikintu bita umugabo ashobora guhura n'ikintu gikomeye gikaze, ntiyihute kukibwira umugore we, cyane cyane kumeze gutyo. Wasanga ari n'ikibazo yagize by'umwihariko, wenda arimo kugenda areba ukuntu yabigenza, ashaka ko yahera abikubwira. Ariko ntabwo nibaza yuko ari mu bakobwa yasubiye. Tegereza buri uzumva kubwiye. Kandi ikindi cya kabiri keza, umugore ni umutima w'urugo. Yego, kandi burya ineza ihosha uburakari. Gerageza wowe umugandukire nk'ibisanzwe, umwiteho igisabwa cyose ugikore, hanyuma rero we wenyine azabohoka kubwire. Wimwihutisha kandi wihita utekereza ko yagiye mu ngeso mbi, sibyo? Unyemerere kandi unyumvire. Ntubitware nk'ikintu gikomeye cyane umve ko afite umutima mubi. Oya, gerageza wowe ukomeze ukore inshingano zawe, ubundi ubihigihe. Yabikubwira nijoro, yazabikubwira ejo, yakubwira ejo bundi. Njye mfite icyizere cy'uko azakubwira ikibazo yagize. Niko, ubundi se ko yambwiye ko ajya gusura Papa Scott, yaba yagiyeyo? Mama, nigeze kumva bivuga, ariko nk'uko mbikubwiye ntabwo tukiganira cyane, nyine ntabwo nabimenya nimba yagiyeyo. Nabyo bari kubimubaza, ntabwo bari guceceka. Ntabwo umuntu uko ameze gutyo nawe ariko ugomba kumera, sibyo? Ugerageze uze kumuganiriza kandi ukomeze ube umukobwa mwiza, ukomeze ube umutima w'urugo. Niyo nama nziza nakugira, sibyo? Mana ko ntagira pe, buriya ndamwinginga Scott, ndamwinginga pe, ariko arananira akanga kumbwira. Oya, humura yewe, humura, biraza kuza, w'umuganirize. Scott. Yes. Mu gihe rero ugifite umupolisi ubigufashamo, ariko atari bya cyane, ufite kumukoresha bigishoboka, ukaprofita iyo occasion bigishoboka. Harya ntihamwe kukorana n'uwo mupolisi ubazonze, umupolisikazi ubazonze, harya ngo ni Julia? Julia. Burya rero urabizi, umaze gukura burya umugore cyangwa umukobwa ikintu gishobora kumuca intege ni ibi ntibi. Icya mbere ni amafaranga. Amafaranga si no ku mukobwa gusa, no ku bagabo. Amafaranga, iyo umuhaye amafaranga ahagije apfa kuba yayemeye gusa. Icyo kibaho kuko baravuga ngo amafaranga ni musamakweri. Icya kabiri ni urukundo. Niba abapolisi bombi bahari ubazi, cyane cyane uwo nguwo uri kugufashamo, ikintu cya mbere ugomba kumukorera ni ukora ibishoboka byose, ugaca hasi ugaca hejuru, iburyo n'ibumoso, ukamekingashoboka ko uwo mupolisi akundanye n'uwo mupolisikazi. Ikintu kucyumva, kosti yose bisaba, be ready to provide. Ita.
byange kuko biramutse bikunze bagakundana aho ngaho ni inzira ni ikiraro cyo kumenya amakuru yose ari kuri iyo kesi cyo ni cya mbere ikindi umenye ngo ntabwo umuntu yagambanira umukunzi we uko yenda kuza ntabwo bishoboka bapfa kuba binjiye mu rukundo sibyo niko ngashobora ko bakundanye any cost be ready I repeat again ndumva ntashaka kongera gukora ikintu cyamena amaraso ahubwo tunyuze mu zindi nzira iyo rero nishoboka ese umupolisi kazi ubona ari umuntu wika kaza ubona ari umuntu cyangwa n'umuntu usanzwe ni cyangwa ntabwo umuzi ndamuzi ariko nubundi ni umuntu usanzwe ni bimwe by'akazi ariko ni umuntu usanzwe darasanzwe ndumva nakundi gukangana akunda afite munangu iyo umuntu atewe yitabaza icyo afite imitungo irahari twayikoresha ibituvuyemo twashaka n'indi kandi twayibona so koresha amafaranga hera ni musemakweri nzi ko ibintu bizacamo uranyumva cyakoze papa niyo mpamvu naje gukureba hano nari mbizi ko byange bikunze ndi buve hano mbonye igisubizo iyo ntamungiriye niyo kandi ayikora uko uyimbwiye ndibaza biri buze kugenda neza ubwo ibindi nzakubwira yego umwana wa nshati bite nizere ko bayaguhaye nizere ko waguhereje amafaranga bigenze bite se bimbwire neza bitandukanye gute amafaranga ntabwo bayaguhereje guki nshati ntukazajya ushaka kugira ngo ndwaze umutima pe mbarira wo kunzamurira isukari bande se ntabwo dufite ibyangombwa ibyangombwa ntabwo tubifite se babwira abo ngabo ko batabizi ubanza wenda ari abari barimo ubabwire yuko inzu bayitanze kera wihingute ibyangombwa duhe ni ibihimbano mwana wawe uravugisha ukuri oke reka rero nkwereke umva rero noneho niba ataranze nari nariyoroshe uruhu rw'intama ngiye guhinduka intare abibone wabyumvise deje reka nkwereke ngiye guhita amaguruka ako kanya hitenza uko nambaye uko ariko kose gute reka nkubwire njye urasangayo urabibona ni ukuri kw'imana we bivuga ni ukuri kw'imana wabirebye neza ngo iki reka rero nkwereke niba yarakinnye nawe akanyinira n'umwana ibintu byose agasa naho ibintu byose abinyambuye ntabwo bishoboka ngiye kumwereka ukundi ngiye kumwereka yuko nanjye ndi wundi buretse araza kubibona ngenda gikora urambuza gute
reka nkwe ushaka kunkoroga mu bwongo akankozaho n'agatwe abarimo arakora kuki abarimo arakora kunarishaje urumva nimbivuge nge urasangayo nge urasangayo urandebere iriya mbwa reka nze nyereke yuko ndi wundi wundi ntago yanyinishije umwana ngo mbyemere ariko se chati winjira hano nko muri toilette udakomanze kubera iki nta discipline wigeze wigishwa nge nari nzi ko discipline utayigira mu muhanda gusa none no muri biro z'abantu mu nzu z'abantu nta discipline tracy ngabantu uyu munwa ntabwo rwenje kureba hano mu nzu zanywa hano no gutongana nawe nshiye harasanze Scott adahari yabereze ku kazi Scott se ngenda mu rurira iyo ugiye ugasanga kuri ofisi yewe harafunze wibaza ko Scott akorera kuri no ntebe yahangaha nimba utamubonye muri ofisi ubwo ntabwo yaje nyine ngaho genda ntabwo yaje uremanye umunwa ariko nagize nti Scott yageze ku kazi navuze nti Scott ofisi ye nimbifunze ntawuhari cyangwa aruje ngo muterane ayandi mata cyaba ibyo byabikureba iyo uyu munsi rero ntago ifata wayaswaza ngaho va hano Scott ntawuhari umwana w'umuhungu akomeje kumbabaza kweri ubu aricaze ngo afite umuntu isadunda ry'isandi rivuga kirirwa ritesha abantu umutwe gusa utugambo wagira ngo aradawunirodinze warangije kuvuga ngo upfe hano ubu undi mwana yabuze uraburica uramigaritse uranezerewe uri mu kazi nta nubwo ufite igishyika nta nubwo uhangayitse ngo ujye kumushaka mpangayikishwa n'iki ko nzi ko umwicanyi uza ku rutonde rwa mbere ari wowe mpangayikishwa n'iki ndabizi neza ko hari ameze neza rero mu gihe utamwishe utaje kuri lisite y'abamwishe rero ni muzima urumva neza ngaho genda witeze iyindi nda cyangwa ashaka ko nawe yigutera ntabwo yigutera uno munsi rero wayiswase wakicanyewe kankugira inama ya nyuma mbere yuko nsohoka ariko wasanga wanamwisha njye ninkomeza kumubura ndakujyana kuri polisi kurugutura wumva akantu kamwe mbere yuko nsohoka hano jya gushaka umuntu wawe naho ibindi byose uwo munsi kuko wamwishe akicanye gusa sohoka hano genda urahebye uraswaza injira ntiyafunze ni karibu arewe hagararaho nturengaho ngwiki utarengaho ariko mushirika n'ubwoba koko ubu urifashe wogaruka hano ntahagaruka ntahagaruka niko se ugarutse gushaka iki hano ndahagarutse nje gushaka umugabo wawe ari Scott ari he Scott ari he ndamushaka mada mbabarira tworoherane sohoka hano nge ntago nahasohoka nabonye Scott Scott uramubaza n'umugabo wawe Scott uramubaza iki icyo mwapfanaga cyararangiye ntago cyarangiye ahubwo arashaka ko gitangira ndavuga ngaho ari uko Scott aje kuko ndabona ashaka gutangiza intambara Scott si yabateye akabiri ndakubaza yayiteye wowe ya kabiri yayiteye cyatu ubundi ko nkubona ha wenyine utangiye kongera kunshinyagurira itonde muko kuko iki ngiki ni Imana ikiduha nawe uko umukobwa wanjye byagenze bishobora kugenda gutyo wabyumvise wowe
nanjye ngiye kwicara hano unterure unjyane hanze noneho nimba ari ibyo ngaho unterure unjyane ujye undebe ukabona n'imbaraga mfite sawa rero nta kibazo ngaho unterure unjyane ntirunjyane nk'uko mwateruye umukobwa wanjye bikarinda iyo bigenda gute nawe hari igihe byagenda gute ngaho unterure unjyane unterure unjyane nibyo shaka Scott ari hehe ngo muvire mu rugo ngende nutamuzana ndaguma hano ariko se ubundi Scott uramushaka iki Scott yakoze iki Scott ngiyewe ndamubwira niyo waba wicaye aho ngaho turi kumwe nta kintu ndi bukubwire wowe tutavuganye na Scott ndakimubwira yaje ariko se reka nkubaze ubundi inzu mwashakaga ntiyayibahaye amafaranga mwashakaga ntiyayabahaye ni ikihe kintu kindi mushakira Scott hano erega reka nkubwire nubwo muri abanyamujyi ntimutekereze yuko nubwo njye mfite amashuri make hariya mu cyaro nahise ariho nigiye cyangwa wenda mfite amashuri make wenda mwe mwageze inangaha mu babandi bandi mugira amafaranga mugira mute nanjye ntabwo umuntu usha ubwenge ayanjye mfite nanjye ndi buyakoreshe uyu munsi oya ibi ni agasuzuguro gateye ubwoba kanakabije ahubwo kuki mutanyurwa mwararebye umuntu umuryango wanjye ugomba kubakiza madawe ariko wakwihanganye wakwihanganye wambuye hejuru ntago mpava nimba mukeneye ko tuzabakiza ntitubakijije ndeka nanjye nakubwiye ngo ndeka udatuma nkora ibyo mwakoreye umukobwa wanjye wabyumvise ndeka wicare hariya ndavugana n'umugabo wawe sinshaka no kuwukoraho wowe icara aho ngaho cyangwa ugenda ahandi ndaguma hano pakaje ndakubaza iki ndashaka Scott Yes, Scott. James. Yes. Ça va? Ça va. Meze neza. Meze neza narebe. James rero. Mpamvu naguhamagaye hano. Mbere y'uko ya gahunda yo kuwa mbere igera. Hari agatekerezo nari natekereje. Ndavuga ni nshobora kuguhamagara nkakakubwira. Hanyuma tukakavugaho tukareba icyo dukora kandi birasaba kwitonda ko kariseriye cyane ndabona nagiye gusura papa ndamuganiriza ampa igitekerezo kandi koko nsanga ni igitekerezo cyiza buriya abagore umugore iyo umweretse urukundo ukanamwitaho nawe arushaho gukunda cyane igitekerezo ni ikihe rero ushaka ukuntu uriya mupolisi mukora na Juri umutereta mukundane yego Scott uba muzima uba umusazi no nk'uko uvuze ngo ntabwo ndi muzima nawe ubwawe ntabwo uri muzima uzi impamvu utari muzima noneho bisigaye byarakucanze James njye ndiseriye kuri iki kintu ndi kukubwira urimo uravuga ko ntari muzima nawe ntabwo uri muzima uzi impamvu utari muzima wishimiye ko kuzajya muri gereza noneho ukagenda ukaburira muri gereza nta yindi shuwa ufite nini ehagaze Scott tuvugishije ukuri wowe ushyize mu nyurabwenge yawe urumva byakoroha umuntu nkuriye urumva byanyorohera gutereta umuntu dukorana ikirenze icyo ngicyo wirengagize ko mfite fiance ibyo bintu urabyirengagize joy mfite fiance joy hanyuma se mushyire he nanjye nabikubwiye nawe nshobora gukina imikino by'uwo fiance wawe uri kurengera ukisanga noneho nawe ugarakubuze burundu
niho uzishimira kujya muri gereza ukamara imyaka 30 cyangwa 25? Azaba kigufite nk'umugabo wese cyangwa umukunzi we? Ko nta meta wamwambitse? Ibyo bintu byibagirwe. Umva wumva ikintu ushaka kukubwira. Uriya mukobwa muterete mukundane. Umukomvenke kandi mu buryo bwiza. Sibyo? Buriya abakobwa iyo muhaye urukundo ukamuha n'amafaranga. Ibyo bintu bibiri biba bihagije. Kandi byose urabifite ikibazo cy'amafaranga nge nzagikemura mu buryo bwose. Nta kibazo uzagira. Scott, ibyo bintu ntabwo byashoboka. Urumva natinyuka gutereta Juliya gute? Kandi nawe arabizirega ko mfite Joy. Ariko ziko no kuba bino bintu byawe nabyinjiye umunsi wa mbere ntangira gushaka amafaranga kugira ngo dukorane n'iki. Byari kugira ngo uriya mukobwa mbashe kumubonera umwanya, mbashe kugira gutyo wenda nubake n'iyo nzu, ndebe ko namushyira mu rugo abone ko byibura ndi seri. Hari ubwo nujya muri gereza uwo mukobwa uzaba ukimufite nk'umufiyanse wawe. Urumva uzaba ukimufite. Twati ibintu sinzi ko byakoroha kabisa. James, ibyo bintu biroroshye kandi byoroshye muri ubu buryo. Impamvu nakubwiye gutya, biroroshye cyane kugira ngo tumenye amakuru uri kumwe n'uriya mukobwa. Ikindi kintu, urabona afite amakuru menshi wowe udafite. Afite ibintu byinshi akora wowe udashobora gukora. Muri kumwe biroroshye kugira ngo umukuru w'amakuru kuba wajya muri telefone yo kareba cyangwa ukajya mu isakoshe rimwe rimwe ukareba ibyo afite udafite, ukatira akajisho gusa tugakemura ikibazo. Urumva, urabizi dufite ibintu byinshi bituri imbere bitwugarije. Nta bundi buryo twabikoramo. Uburyo buhari n'ubu ngubu gusa kugira ngo ikibazo tugikemure. Nitumaze kugikemura bizabirangira. Musange umukonvenke, nawe uri umugabo, nawe ni umuntu kandi umuterete, bijye kuri gahunda. Numara kubikora nta kindi kibazo tuzaba dufite. Tuzakora deal zacu twitonze. Iki kintu noneho ko mbona kingoye siko. Ibindi urabizi deal zose dukorana ndagerageza. Ariko hanyuma urumva Joy nzamushyira. Joy wanamureka. Erega nubwo tugenda duserera kubera kubura umwanya n'iki. Ariko intando ya biriya byose ni ugushaka ariya amafaranga, ni ukugira ngo byibura ndebe ko namwiyegereza. Nibyo bibazo dufitanye biveho n'iki. None urumva bizagenda bite? Nyamara hari ikintu utari ndimo ndakumva neza James. Ariko hari ikindi kintu utari kumva. Urimo guhagarara kuri Joy cyane, ukirengagiza ko imbere hari gereza idutegereje. Urabyumva James? Rengera ubuzima bwawe ndetse n'ubwo mukobwa wawe urimo kuvuga ibyo byose wabikoranye nyuma ibyo tumaze kuva muri icyo kibazo. Ushaka utari kubitekereza neza? Ariko shyira mu bwenge na nutekereza imbere ikibazo dufite. Ntabwo nibyo uri kwirengera njyenyine. Ya, ndakumva Scott, ndakumva. Ariko ntabwo byoroshye. No. Byoroshye? Do it, James. Bikore. I can try. Ndagerageza. Ndebe ariko. Iki ngiki cyo ndumva kimbere. Ariko se ubundi mwagiye mureka kwifuza. Urakora iki mu nzu yanjye? Ngize Imana uraje sheri, mumbarize. Mumbarize. Ngiye ndakora iki? Ngiye ndakubaza ngo urakora iki mu nzu yanjye? Ndakora iki? Icyo nawe utayobewe. Ubu se wari uzi yuko bitazamenyekana? Wari uzi yuko ugiye ugashyiramo umupangayerega sinakubwira, tugiye tushyizemo uwacu bati se bimeze bite? Kuki waduhereje ibyangombwa by'ubutaka cyangwa ibyangombwa by'iriya nzu bitari ibyo, ari ibihimbano? Uswe nabyo babiregera ukabihanirwa. Nigeze kubikubwira ntiwabyumva. Ariko wari umusaza za Rukinga. Bishatse kuvuga iki? Nawe uzaziruka. Nawe uraziruka. Wararebye ubona Scott ndi ikigoryi, ndi uruhinja rwo gutanga indezo y'umwana utakiriho. Buri munsi ndi ikigoryi gishobora kwifata kigatanga inzu uko kibonye. Naguha inzu wowe n'umukobwa wawe.
Nimba atari ibyo rero umwana wanjye afite imyaka 18 wamuteye inda urangije muranamukubita ivamo ndagomba njye kurega birajyana n'umuhuyoze maze turebe sha okay nimba wanze kwimwa kwera ko ubona yuko umwana yabyaye cyangwa umwana yavuyemo nanjye umwana wanjye w'imyaka 18 ntago wagomba kumugira gutya ngo byemere ntibishoboka na utabizi ko hano mu Rwanda umukobwa aba afite imyaka y'ubukure ku myaka 18 nyiri umwana wanjye afite ahubwo munsi yafite 17 umukobwa we ndabizi neza narabirebye imbere yuko tuzana hano kuri imyaka 20 ndetse giye no kurenga uraza umwana w'umukobwa ngo ni munsi y'imyaka 18 umwana w'imyaka 18 agira umutwunga na kuri urahurankanga siko turamfasha ngize ikigoryi ndakurebye ndakwihoreye umva gundusha ubwenge wowe umvuga mundusha ubwenge wow baravuga ngo ndi yagihimwa ne ndyamitse mwigiraga kuri ukagira ngo ndi ikigoryi munyina mu mutwe ibyo nakoraga nari imbere nagira ngo mbaryoshye ryoshye mbateteshe mbone musutsi wanjye mugiye nawe uraho ngaho uraza ukicara hano mu ntebe zanjye uricyo urasuragura urirata uritaka uritaka umugore wanjye ntavuga hano ni wanjye si wawe umfashije wasohoka mu rugo iwanjye wansohokera mu nzu ubu ntacyo mukivuze imbere yanjye ntacyo mukivuze imbere yanjye amarira yawe ntacyo muriyengewe urire cyangwa ubireke cyangwa ufate imyenda wihanagure genda umuzane mushwari yihanagure cyakoze ibyo byose wabonaga ndi ikigoryi mwari muzi ko ndi ikigoryi burya rero mu gifaransa avuga ngo silence est éloquent ubwo nacecetse nzi icyo ncecekanye si uko nari ndi ikigoryi nakubwiye ngo kura ntacyo bimbwiye ushaka kuririre hano imbere yanjye mwarasaze muranyigisha rega ntago mwigisha guruhinja ubugome niwe mwabuntu kuko mwambabaje umutima sohoka mu nzu yanjye sohokera mu nzu gahongera wange gusohoka se wawu aho mwahereye mumve sohokera mu nzu windeba ntacyo ndi bukumarire ayo mwariye mwariye n'ubwanyu mushakim bye viti soka anafa